icyo byukiye mu wicaye hanga n'ibipapuro. Sheri, ikinyamakuru ndi gusoma. Kirimo ibintu byinshi cyane shobora gukuramo nakazi. Ikinyamakuru singiye cyo ngicyo byo ngi ntago bindeba. Wabundaje urabise. Mwizina cyane. Kono ware mweza gusa. Oh man. Sugura bona ibyo bijipo ubuzabona umugabo. Mana cinwa nizamo. Ako sheri, ngo muri iminsi ngura kenye we n'umugabo wawe. Niyo mpamvu utakima no kumafaranga. Ako se nkura muhamba ubumuzanye ute mu rwanda. Ubwo iyo musohokanye ahantu abantu biyakiriye babakire bafite amafaranga. Amafaranga arangiye amafaranga ndayafite. Nimbura yarakenye ku giti cye. Nibicyobera nyakugira Imana. Narinje kukureba. Iyihe mpamvu itumye usanga mukase birotirwa kugira Imana niyebiki se ibyo bintu byihuta mukanya tuvugane birihutirwa cyane kangwine urabizi ko baduhaye piriyave niba bagiye kukubwira yuko piriyave yacu yarangiye tugomba kujya gushaka inzu kutari warabimbwiye imbere kuva imbere y'igihe cyose ntabwo nari kuba mbyibuka nabyibutse uno munsi aho mbyibukiye rero binsaba guhita nzabona kukureba ngo mbikubwire ok busohotse hanze nkuremo imyenda y'akazi inze tugende sibyo kandi n'ubutaha ntuzongere kwibagirwa utwihanganira ndakugira Imana Bitese kumamagaye igitaraganya uranshatira iki? Kase ugira ngo ni sawa. Umva fimpika ubwoba. Ubwoba bwikise kandi. Ubwoba rwose. Uzi bya bintu byacu. Uduherukana cyagiye turi mu cyumba. Ibiki? Cyo mu cyumba? Nawe uravuga. Fite ubwoba hari umuntu wadufashe rikode. Fisi gace. Think of the little mugger is running with your nose. Eh? If you go, I winge you and you will say Ubazi, who will say winge you with Wugomak moment. Linda go, I work as Kokuido, Mujango and Jay Wombies. To keep the hatching of him gay and Jay Queen Jay, having legit, having neat in the jit. Here in Jay and Hubble Mundu, who served with you know, Zamagam, Bunimba. Nkuranye ntawe ntibivuze ngo ugende ugenzura mu rugo rwanjye rumva n'ikindi gihe n'undi munsi ntuzongere kumpamagariza hano ubusa guki uravuga ngo wadufashe rekode ubwo se yari dufashate umva sinzi ko narangaye gato hara ku cyumba cyacu idirishya ryacu ari akantu karugutse gashobora kuba ariko amajwi yarimo arasohoka mu yumva niyo yatumetse yamenye ko turi kuza rega ngo mfite ubwoba kashobora kubibwira umugabo umuhungu ni ikibazo nakaga. Okay, wa muntu nuwahe? Na gahungu duturanye karaka mabwa tame. Okay, noneho inama nakugira nimwe. Wowe wa muntu muhamagara umubwire ko umushaka. Hanyuma si nimwe. Agusange mu rugo. Hanyuma najyara mu rugo ibindi nge uzabyore nge nzabyimenyera. Ariko nako byoroshye bitewe n'ukuntu namusuzuguye. Sinzi. Wowe ndakubwiye ngo icyo ugiye gukora muhamagare umubwire ko mukeneye mu rugo wazagira ngo n'amafaranga ugiye kumuhangiye w'ibindi bindekere ngewe nzabyimenyera ke nta kibazo ngiye ndaza kumuhamagara noneho naza tugahura ndaza kukubwira icyavuyemo nta kibazo wowe akigera mu rugo uhita undya akara ubwira ati ngwino akinjira uhita umbwira uhita undya akara uhita umbwira ati ngwino yaje
none ngiye mu rugo abugure simukira none ndarapfite none kiranye cyo kimeze nk'ikamyo none kimfata nta mafaranga mfite eh muto ni wowe ajya muzihera eh mutope man ni wowe eh mutope usigaye yicara mu muhanda kivugana wowe narinzi umukire twajyanye za China tukajyana za Dubai tukajyana he hose aka nakomera mandogo mwana asajure kutambi bya wabuca mu bundi byagenze ko Sheri mwangane gato ya mani ari umuntu negereje gato ya rikabanza ze ndi kuvugisha yayo uyu mutegeye kuhita asundu wegiye wahereye uvuga ngo uhamagara urabona twari twirirwe twicaye anga hehe mwangane sheri ihangana laje ah sorry wegiye yahereye uhamagara uhamagara umuntu ahamagara utaza n'umuntu nyabaki pema tuvugana gatoya araje aho yikwirwa ngira ngo wamuntu urabankwe kwituriya mutwirwe kwicanga eh banguka bangu twageze twese twarangije nta kibazo twageze ni wubura wenyine ahubwo se nta kibazo humura araje ahubwo twimwere ku cyo kunywa akira amasomo shashire ku zina bwacu ahubwo se we nabwo wishimiye ko upeza tuzanye n'inshuti zawe tukamenyana tukishimira imyaka ibintu tumaze tubana nta kibazo ngiye mfite kibazo ahubwo nuko atari no kuza ngo tumwe akira ndabizi humura araje shari humura araje ari ahubwo cyera ku buzima bwacu cheers shari rero uyu munsi ndagukubita surprise mon cher surprise kandi abizi ari kwishima shari mwasha no kuri pe humura araje mu kanya gatoya ubundi uyu munsi no kuri byabanga tayari ngose byabanga wakimwe usko turimo abantu wowe bajye ugaye ubese ko bishuti zawe birenze nta kibazo kirimo none bakuru none bakuru ariko umutipa ze cyane nizo ariko araje ndera gize hafi ah kabisa ndabo bana sha eh cyane ah cyane nizo eh ara no resiste Sha koransha akira sha cha yizo ngiyuye uzigenyerukira ngiyuruka gihe nagaragara ka commission twakuyemo kakunyu eh sawa cyane bo sha rero twe tugutegeje pe kanya kanini sheri uyo none nakubwira cha yizo b'inshuti yanjye umucuzi ducuruzanya kuva kera muri business anyunga ibitekerezo n'urwego ngo ndiho nuko bero rwanyoboye aho nzanjya kuramurira hanze wenda niba nganiriye nabi ese uburyo banyine ra ah abacuruzi shanda bazi uganiriye nabi oya naganira mu mwanya naganira ayagashingirira amasha twe tubyuye gato aho bahenda abandi sha kandi rero shawo ah kari kanyose bo njango rero nkwereke uyu mugabo bamwita Chinese ni umucuruzi tujyana hanze mu buzima wangu cyangwa ubundi nishuti yanjye mbona nivuje ko kuri uyu munsi twizize imyaka ibiri tumanye tubana ngomba kuba ari ahangaha yes yes murakoze ni inshuti yanjye yitwa Fisi nyamunini akira shaka uzi ko twari turi kumwe ntazi amazina yawe yitwa Fisi yitwa Fisi nyamunini twariga nyine yamfashaga kwiga nyine ibintu by'imiyoboro no mustare ndabona kabisa kamera komera sana muraho neza yego yego na mahoro se eh turashimye imana eh natwe tumeze neza pe eh neza sana yewe ana kabisa ni nge fisi rero nange naragakundaga kera yibasha ni nawe ni shuti yange twa Alice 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 wewe komera sha shuti yange byatari mba hafi nyine yego rwose iyo nageze ikibazo nyine arampasha ni shuti yawe sawa cyane bo sheri sawa cyane sawa cyane bi ko bitinda cyane bose bitinda abona bitinda ahubwo haraka surprise nange gukorera umbabare gato mumfashe baze nkazanye kugira ngo nibe gato kugira ngo dukomeze gahunda ariko namaze kubereka ikintu nyamukuru nabahamagari ndambere sha eh sheri wabonye umuhungu wanjye amirafu Wow, surprise! Surprise!
amubonye amusuza cheri rero ngo muhungu wanya amubonye ngo cha warita eh rwose arija rwose akora umwana w'umuhungu mwiza cyane irese surprise w'umuntu yanga hanje nk'amagara yego rwose kabisa ayiwe yewe ayiwe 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 kutuse urwa hasana urwa ayiwe ndata kubura urwa akosemere ngo kutamana zina urwa muri mu bice ngo kutamukera muri mu bice wese somba I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Byagenze gute kugira ngo ukene ugere naho gusinzirira kandanishe ugere naho gusinzirira mu muhanda ani moto yancikiye umva yoresha ibibazo byawe ndabona ari danje twarabanye haguruka tugende twijyanise kandi tugende nkugurira akantu ugasome ahasigaye ucurura kumbwire umbwire ibibazo byawe icyo kunywa se haguruka tugende twarabanye tuje abantu twicara kugurira akantu ubanze unambwire neza ako kunywa ari abiza bakene musa ni muzanye kugura ntacyo kugira ako aho ntegize gukira aho shana gusuzugwe rwose sister wanjye kirembe nambe ndabanza gushimira sibyo man cyakora cyo wallahi ndishimye sibyo kumpamagara igihe kinini noneho nyiryaho nyiryaho uyu munsi ningena uyu munsi ninde nani nyiryaho se nyiryaho yo jeje rihe niko wanjegera nese iyi niyo yasi oya wanjegera wizanye nyine You want to rap? I'm going to go to the house. Jeni mundeke ninjye dere sibyo uko ari gibi bibi byabakoraho byabakoraho ibiki bidukoraho ibi bintu byabakoraho uraba wagiye se Jeni mundeke kanga sibyo ukuntu mutazi n'umuntu muri gukinana nawe
cyangwa uce utakereza ko uko ngo ari ukuguru ku isena uko uko no kuguru isena wanje kiramimiyaga nuko uri babara kiramimiyaga nuko oya kiramimiyaga nuko urambona uratsenze no ave umuhinise nago ndimbeba mumbabarire nuko bana yanyu nago nabyumva je